Utinga, sibyo? Yego. Ikintu cya mbere ukora iyo ushaka kunesha icyaha, ikintu cya mbere ukora ni ijambo ry'Imana. Iyo utarabimenya neza, uhera ku gusenga. Ni byiza, si bibi, ariko iyo urimo uragenda umaramo iminsi, ni ijambo ry'Imana. Ukabanza ukarya ijambo ry'Imana, ukaribika muri wowe, ku buryo wicara ugatekereza, rya jambo rigatangira rikakugaruka muri wowe. Muri Yeremiya igice cya 23, umurongo wa 29, Imana iratubwira: "Ese ijambo ryanjye si umuriro?" Niko Uwiteka Imana ivuga. "Ese ijambo ryanjye si inyundo ihondagura urutare, ikarumenagura, ikaruhinduramo uducecete?" Urutare ni iki? Ibihome, bya bihome biri mu mitwe yacu. Iyo rya jambo.